none se byarangiye ugiye gute se byarangiye nyine ndivuyemo nigeze ese kuki wabivuyemo kandi dukunda numva nawe rero rega ngiye buriya biriya bintu byanyu byo guhura mushukana ntago mbikunda n'ese ibintu byacu ntago yakabaye byitaho ubwo wakawe wita ku rukundo dufitanye turakundanura bise none ariko ukuntu umuvara mushukana bintera umutwe ngiye navuye hariya umutwe wanyishe byarangiye none sibaze ibaze niba wadutaye ngo turi gushwanashwana none wongeze mu bibazo wanta ngasigara ngenyine da oya ibibazo byawe nibyo byanjye hanyuma ko wabintayemo turi twenyine ntago twebwe twaba dushwana ariko imiryango yanyu muhora mushwana bati muzisubireho mwe kujya mushwana nacyo mbabarira wenda karakara agakosa agaciye wari guriya muvandimwe wanjye duhora dutongana none iyo bikubise muri uwo musaza bihita biba mabuye urabizi ko ntakunda abantu bashwana rero inshuti yanjye ntabwo nkunda abantu bashwana jya wihangana ndetse hataba turi kumwe basi mujye mugabanya urusaku erega nawe ntukajye wivombora cyane ntabwo uzi ko nkukunda bintera umutwe nga basi mbabarira wenda ntabwo bizongera ako nibyongera na rimwe ariko uzihangara ntabwo mbizi ko bitakongera aya ramuvandimwe wanjye buriya tuzavugana tumanze tubinonosore biveho ubundi mubwira ati wewe uri kunyicira urukundo rwanjye ubu se mbyizere ko bitazongera oya byizere ushaka wanambabarira ubu bikarangira bisa koko mubabarire ngahanyumvira noneho uri gushidikanya mu kumbabarira kwere erega mwandwaje uzi ko navuye hariya nkahita njya kwa muganga buriya ni ugushwana nka famiye biriya nta bintu biba bikazigira mbese byatuma tutabana njye nawe mwese famiye nzaza nihora ishwana iyo ntazayibamo mbese niyo uzabamo cyangwa uzabana nanjye nzabana nawe ariko na famiye nayo iba ari ngombwa ariko biriya bintu nese uriya musaza buriya wabonye dupfane reka ntabwo ari so wacu nta n'ahantu duhuriye nta na hato uriya ni uwo kuza abyivangamo gusa nese wagize duhuriye kandi bavuga ngo ni se wanyu yarabareze ntimuri imfubyi none nawe muramwihakanye twe twarireze turikuza nta n'umuntu n'umwe wigeze udufasha na famiye zacu zaradutereranye uze ngo turi twenyine njye ntabwo nkunda abantu bashwana ntabwo nkunda abantu bashwana mbese ushatse kuvuga ngo mushwana kandi musakuza kandi si nkunda abantu basakuza mbese ushatse kuba kuranye imbabazi buri gihe turi kumwe mushwana aho ya biriya rega nakubwiye ngo biriya nubwo byabaye ntabwo bizongera ni umunsi umwe gusa ariko ushize ko mwashwanye nkabwira mujye mureka gushwana ayo washize ariko nanone byatewe n'uriya musaza washize byatewe n'uriya musaza ufata ari ibyabuze none nanone n'uriya musaza wabiteye n'uriya musaza wabiteye rwose nawe ubundi twari tumeranye neza reka rimwe usaba imbabazi ubu nakora iki koko aya ntabwo ntacyo wakora rwose basi wenda mbwira icyo ukeneye cyose nkikore nkiguhe ariko mbabarira basi wenda reka nkupfukamire nakosheje reka nkupfukamire mbabarira basi mbabarira ndakwinginze ako se ntabwo tuzongera gushwana bro upfukamire hasi byawe ako se wewe birakure wakomeje urugendo rwawe hasi noneho nanga bigeze ibintu byawe dore ni wewe wabiteye ndi gutumye mpfukama none uje usakuze unaherutse uri umuntu muzima none sigapfukamire abakobwa se wewe basi nahaguruka barambabariye ngakomeza ugende rero ko uhagurutse ntabwo ari uko mubabariye noneho napfukamiye ubu ni ko yemuko inshuro ya kabiri duhura gutya mbona nkubona ubu kandi mugiye kongera mu oya ntabwo twongera ntabwo dushwana ntabwo twana ntabwo mu muhanda ngakomeza ugende nyine ariko tuvuga ngo isaha yanjye va turi kwiganirira none nawe none se muri gihe ni wowe ubiteye oya muganira gute umuntu ari hasi arapfukamye ari hasi habaye iki none se ntabwo uzi ko umuntu akora amakosa akabisa bintu imbabazi ariko noneho ndumiwe banyarwanda ivan utantera umujinya ibintu byose ari wowe wabiteye ni wowe washudikanye na kiriya gisaza utuma nshwana na sheri wanjye none umva ibintu utangiye noneho se gucudikana nawe bihuriye no kuba uri hasi bihuriye no kuba ndi hasi se ntabwo wamubonye ko yivumbuye akagenda hano hanze hari abakobwa benshi beza mwakundana hari abakobwa benshi beza ariko njye ntabwo mbashaka nshaka uyu kajya mugira inama ariko yakigaho inama ariko uranduta samusoni nyumva rekana n'umuntu mwana reka ntabwo ndekana n'umuntu akunda musaba imbabazi mpaka mbabaye nkuko wowe ubundi umeze uribaza ubundi gutyo wowe na samusoni mwahuye gutyo ko ndi kukabonana gutyo wowe ugenda gutyo ntazi n'ibyawe njyanye n'ubwo utari ubizi ariko samusoni yari abizi
akubindi gute samusoni wowe igihe uhi n'imigegere igicucu gutura n'umukobwa akubundure kuno kumbaze uyu namukobwa imwe mureke wa namukobwa uri murabizi neza nese kare ngiye wamukunze niwe ubura bantu umuntu mwabura ko mukabana boka mugashoboka nese ubone ndubiteye ndubiteye oya ndubiteye kandi nakubwiye ko ibyo bintu ntabikunze kanyumvira so ngiye ukanchwanisha nawe ndongera mfukame bwa kabiri ndukubwira ngo namukobwa uri mu mureke wa oya nakubarira wabana n'uyu nguyu wabana n'uyu nguyu afitana n'akora akora mu kabaro ku ariko ibyo kuba akora mu kabari ngiye naramukunze ibyo ntacyo bivuze nashaka bakora hehe nago mbizi nashaka bakora mu kabari k'ubushera wakangutse wa mujama nkanguka ibiki wakangutse akayivone reka nkubwire rumva waje weho namuze gapyisa mucwanisha n'umugore wanjye indure n'isheri wanjye twe tugiye gupanga ibyo ugituba umugore wawe so iwabo barakuza niko iyo muko kawasirike ubona neza neza koko samusoni muzabana neza Hari benshi beza umuntu aba yarakatiye akanga kwigwa bakunda ariko akavuga ati reka nkunda uyu nguyu ubwo nimba uzabona uzashobora kwihanganira gushwanashwana kwanyu uzagenda bivuze ngo nyine urabyanze ibintu by'amafamiye urabyanze none se ngiye kujya muri famiye ihorishwana ihorishwa ubuza buri ko navuye hariya nkajya kwa muganga narwaye umutwe ubwo buri munsi nzajya mpora njya kwa muganga neza muri famiye umutwe kubera gushwana kuriya ko wanahise ugenda Come on, pass.
Ah, baby. Gute, sana agora kubi wa. Shaka tu kuvuga koko kwa rihana ni gute. Ya buta ya kare. Habu tu gata yule ngo buta la wanyere kuche wufuka tule. Gata. Iyenjeje. Oyo. Iki waji. Amaji. Iji chuchu. Oyo. Utamu chila. Oyo ni iji chuchu. Usa. Oyo ni kwa mumenye. Wawuri ndesungira. Oyo. Jendo mufani mwe ndabizi iki ni iji chuchu. Kuko mwiza nkawe ni gute tubwenye. Oya mwiza nyine. Ikigaragara cyo ushakana yo kumutereta. Reka reka nago ushaka kumutereta. Ahubwo ndi kumugira inama. Agapyisi. Umeze uti mu mwanya. Ukomere ukomere cyane. Ubere cyane. Ayi minsi myinshi. Hanyu mugiye kutansubura. Wowe siri. Uraziranye se? Uraziranye. Eh nacyo nacyo nabeka. Nubundi umuntu ako akurinda ibintu. None se nakurinda ibintu. Uyu mukobwa hano ni niwawo. Eh ha niwawo. Ratari ndo kwisha kurambwe. Eh. Yo kubwiye se. Bino bino.
Tumbo in Jay was in Hoganis. You will buy your ring. You have a Katarichi for Katarichi for the Mukurakones or Mukuruba. I'm not going to be able to do it.